Gerene. Birumvikana. Murabona rino shyamba ryacu. Murabona rino shyamba. Rino shyamba ryacu muraribona. Nta muntu dukeneyemo, yaba usenya inka, yaba uri gushakamo igiti. Iri shyamba ni iryacu. Murabyumva? Iri shyamba ni iryande? Ryacu. Mbahaye ububasha bwose. Mwamwica nta kibazo, mwamurungura nta kibazo. Murabyumva? Uwo mwasangamo wese, aba umukobwa, aba umusaza, aba umwana, ariko abasenya inkwi b'abana batoya ujya bakwita batahe, ariko abakuru mwabyaza umusaruro. Nibyo byo. Mwabyumvise? Ibyo nibyo kabisa. Ibi ni ibikoresho. Mbese ibikoresho by'akazi. Mugire mutesitinge mwumve ko bikora neza. Hangani sawa. Murashaka ubayobora ninde muri mwe? Mwitemo umuyobozi vuba vuba. Kuburyo mugomba kumwubaha. Mwitemo umuyobozi ko muri batatu. Mushyizemo urusasu sha. Mwitemo ko muri batatu mwitemo umuyobozi. Basa umuyobozi reka benge. Umuyobozi abandi. Okay, ngo teka tumugire uyu nguyu. Arwaye ikibyimba ku kuboko. Ntabwo yari umuyobozi. Iki ni sawa. Imyitozo myinshi. Sawa. Ubwo mwabyumvise? Amakuru ndakeneye. Buri minsi itatu nkeneye amakuru. Buri minsi itatu nkeneye amakuru. Sawa. Arambabwira. Ubwo umukobwa ndi bubone w'inzobe abarabaro wanjye. Oya. Nzajya mbanza. Mva mutuze mugiye guhera ku bakobwa b'ibikara. Mugiye guhera ku bakobwa b'ibikara. Guhera ku bikara. Ahubwo tugende. Hari ubwana buzabuza muri ino shyamba kavuga ngo buje kwica imegeri. Urumva? Ubwo turabushaka. Umugore wikoreye ibigori byose ni ukumwaka tukabiri. Ufite ubushera ni ukumwaka tukabunywa. Uko bimeze. Ako wakicara hirya. Ako ya dutatanye twaba tugiye. Tugiye kugendera rimwe. Reka nkumbonye urukwavu. Wenda nkaca ndi ndurasa. We. Imbere. Arahepfo nabonye agakobwa keza shahu. Arahepfo nabonye agakobwa keza gafite utubuno twaje inyuma. Ashaka kuzajya nkakarongora ari nijoro. Urumva wakuze? Ushaka kubarongora wenyine. Kare. Iki ngiki kigize ikiremba niba kirongora. Ushaka kujya urongora wenyine. Muze. Akundi kamanze mbabwire ikintu kimwe. Muze tujye mu kazi. Urumva? Tugiye kujya ku mazu y'abaturage arahe. Ubundi njyewe amapeti yanjye murayazi nihaye. Ngendi Lieutenant General Commandant de Brigade de l'Amour. Nta general udasiramuye twagiye. Ngwino nkwereke wa. Ngwino nkwereke. Tugende. Lieutenant General Commandant de Brigade. Tugende hari ngori. Muze. Muzano mwumve. Mubanze muze mwumve. Kaze dukora akanama gatoya tujye mu kazi tumeze sawa. Kwicara hasi nyine. Nigeze kwicara imbundi ndasaka bunosha no mugenda arahetamye ikibuno. Reka ngiye dore yarankomerekeje ku kiganza ubundi barandashe we. Nyishyira hafi sha. Dore ukuntu ibintu bimeze. Ejo bundi merutse kugenda mu ishyamba mbona agakobwa keza gato gafite udusatsi ukuntu. Agakobwa ndagashaka. Kaba heza. Nabonye gatambika iyi nzira yo hepfo ngaha dore hari hirya gatoya. Gahure basi tonde. Ako gakobwa ndagashaka. Bino bigoro birimo biraryana mu ntoki. Ngo nkubwire twebwe itemeje kuba mu ishyamba urumva? Kandi ibikorwa byacu ibyo ugomba kuturanga murumva? Rero ngiye ndumva ikintu cya mbere twakora numva na Fande yatubwiye urumva? Ahubwo tubikurikize. Ahubwo turategera hehe? Aho niho tugomba gushaka aka kanya. Dushaka hano dutegera. Urabona hano hari inzira urumva? Kandi ntabwo twahagarara ku nzira. Nta kintu uri kumva wangu. Akaryo kabonetse. Twariye. Mwitegure tujye Urayobye. Ahubwo turitse imbahe. Wait, Akundi ubwo wari umusirikare. Toza. Umuntu wari gica agatasa. Gwe wafata igihugu. Nagiraga mute. We sheri adasheri. We oya mubabarire. Kigabo mukimuri. Reka tuyabahe yose ariko mutureke twigendere. Mwakire telefone, nimwakire ino telefone nuko. Bose. Mubabarire, mubabarire nukuri. Iki gucika nde muntu wababwiye kandi ni isenga ryacu. Cyo kutwinjira kenyeke. Akira nkwereke. Akira musirika. Cara. Urasa. Sha mwimubabaza nukuri. Basi muzirike gahoro, zirika gahoro pe, sha zirika gahoro. Ako ni umwana mwiza shamu. Mbega igikobwa cyiza. Mwa. Mundekere sheri. Shari mumureke, zirika gahoro basi. Kuko kutatwara umuntu ngo ugende ugera hirya. Wamuhambiriye. Haguruka. Mubabarire nuko. Haguruka. Ariko mubabarire. We, dore nta nubwo yigagambura. Cara ngaho. Ibaze yapfuye. Genda ahantu gitara. Gende bazana nakurongora sha. Jama we yambonera nyakwa. Shate na telefone nziza ndakini. Fasha kakabaka. Jahasi. Yewe. Omusiza njyanyine. Wete ngiye kubanza nkore kamwe sha. We nijye ukoraho mbere. Toni. Jahasi. Ko mwamwishe tubuze. Twese ibyo. Gashake rubi. Jya hasi. Mera neza se. Mwe muretse kuza sha.